Umugore aba yasinziriye, noneho yamara gusinzira akagira ngo arimo ararota bamurongora, kandi déjà ibintu birimo kuba, ahubwo bigezemo hagati. Akarota arimo arongorwa, arimo mbese akagira ngo umugabo we arimo kubikora, asambaguza ukuboko, arimo ukuboko, kumbe aba arimo kubikora, ahubwo aryohererwamo. Ariko kubera ko ubwonko bwatwawe, yasinziriye, umugabo aba arimo kumurongora. Iyo turi iraryoha, nshuti zanjye, iraryoha mwa bagore mwe, iraryoha mwa bagabo. Umva noneho uko urimo ubirota, uzi ngo nibyo, ukarota urimo winyaraho, urimo ugira gute, byageze hagati gusa. Nubwo bwose iyo turayikora, hari umugore wenda umwe, bamwe na bamwe ageramo hagati, kuko hari abagabo bikundira kwinyariza, ageramo hagati umugabo arimo kunyaza, ugahita ushigukira hejuru. Iyo ushigutse nyine ugasanga irimo, ugasanga arimo kukurongora. N'ubundi ntago uba uri mu bubwire ngo vaho, ngo hoya, ngo ibikora oya, urakomeza ugaceceka, ahubwo nawe ugafatiraho. Urumva niyo turo burya nayo, nubwo aba ari injurano, ariko iba itunguranye kandi iranaryoha, inaryoha kurusha ituro mwateguye, kubera ko umugore iyo yisinziriye aba yirekuye ahantu hose, aba yisanzuye ahantu hose, mbese nta kimuboshye. Abagore nyine batararana imyenda, nta mwenda, umugabo atari bujye kurwana n'amakariso akuramo, atari bujye kurwana n'amasutiye ajya, atari bujye kurwana n'ibipira, reka reka, ahubwo ari uguhita ashyiramo, igerayo igahita yibonera aho igomba kujya ako kanya. Noneho kwa bya bintu nakubwiye, umugore ngo arimo kumva, wowe ntabwo utangira ukunguta nyine, ahubwo utangira wisunikiramo gahoro gahoro gahoro, uyisunikiramo gahoro, ugenda uryoherwa, uryoherwa, n'umugore agenda aryoherwa. Noneho ahubwo umugore we agira ngo arimo kubirota cyangwa akagira ngo ari mu nzozi, ahubwo akaba ari we uri buze guhita yigaramisha, agahita agarama. Ehe, yagarama icyo gihe, kubera ko rega umugore aba yasinziriye kandi ananiwe, ntabwo mubwira ngo ngiye kugukoresha posture, ngo ngiye kugira gute, hoya, ahubwo wowe ugahita yigaramisha, ukuguru akagushyira hariya, ukundi akagushyira hariya, maze ubundi ukagikubita koko, ukagikubita, umva, ukakinyaza, ukakirongora mu mutima mwiza, mu mutuzo. Mwiriwe neza nshuti zanjye, ndabasuhuje cyane kuko nari mbakumbuye, ariko nizere ko mumeze neza kuko nanjye meze neza cyane. Ikintu rero nyamukuru uyu munsi, ikiganiro cyanjye numva nshaka kubaganiriza ni ikiganiro kijyanye n'uburyo abagabo benshi bakunda ikintu bita kwiba, kandi abagabo benshi barabikora. Ubu abagore bahise bambwira ati batubwirire sha, ukuntu nageze akakinyiba nasinziriye, agahita nkikanga ibintu birimo bivuga. Ibaza ariko we, uzi kuba wari usinziriye ukajya ugira ngo urarota barimo bakurongora unataka, kumbe ahubwo igikorwa nibwo kigeze kiryoshye. Yewe we, mbega kurongorwa biryoshye! Hari ukuntu urabona ko abagabo benshi cyane bataha bwije, bataha nijoro, bagasanga abagore twiryamiye, cyangwa se hari uburyo umugore nawe ubwawe uba unaniwe, wiriwe mu kazi, wiriwe mu bana, umugabo akaza ati chéri wampaye, ukamubwira ati chéri ndananiwe rwose, umva wagera ku buriri ugahita usinzira ako kanya. Wamara gusinzira, umugabo akimara kumva utangiye gufata agatotsi, hari ukuntu agatotsi karyoha kagezemo hagati, noneho umugabo we agahita avuga ati okay, ubu ngiye kukikwiba sasa. Ubuze uburyo kiryoha, ikijana bajya bavuga ngo kiryoha nk'icyo mu gihuru, burya ngo n'icyo mu gihuru, kubera uvuga ati hatagira umuntu dusanga, hatagira umuntu tubona, hatagira, mbese urayikubita ikayikubita iyo tura, ako kanya mukaba murayirangije, murisimbukiye, kubera ko umugore aba yasinziriye. Noneho yamara gusinzira akagira ngo arimo ararota bamurongora, kandi déjà ibintu birimo kuba, ahubwo bigezemo hagati. Akarota arimo arongorwa, arimo mbese akagira ngo umugabo we arimo kubikora, asambaguza ukuboko, arimo ukuboko, kumbe aba arimo kubikora, ahubwo aryohererwamo. Ariko kubera ko ubwonko bwatwawe, yasinziriye, umugabo aba arimo kumurongora. Iyo turi iraryoha nshuti zanjye, iraryoha mwa bagore mwe, iraryoha mwa bagabo. Umva, noneho uko urimo ubirota, uzi ngo nibyo, ukarota urimo winyaraho, urimo ugira gute, Byageze hagati gusa, nubwo bwose iyo turayikora, hari umugore wenda umwe, bamwe na bamwe ageramo hagati, kuko hari abagabo bikundira kwinyariza, ageramo hagati umugabo arimo kunyaza, ugahita ushigukira hejuru. Iyo ushigutse nyine ugasanga irimo, ugasanga arimo kukurongora. N'ubundi ntago uba uri bubwire ngo vaho, ngo hoya, ngo ibikora oya, urakomeza ugaceceka, ahubwo nawe ugafatiraho. Urumva niyo turo burya nayo, nubwo aba ari injurano, ariko iba itunguranye kandi iranaryoha, inaryoha kurusha ituro mwateguye, kubera ko umugore iyo yisinziriye aba yirekuye ahantu hose, aba yisanzuye ahantu hose, mbese nta kimuboshye. Abagore nyine batararana imyenda, nta mwenda, umugabo atari bujye kurwana n'amakariso akuramo, atari bujye kurwana n'amasutiye ajya, atari bujye kurwana n'ibipira, reka reka, ahubwo ari uguhita ashyiramo. Noneho rero buriya iyo turu imeze gutyo, hari ukuntu wowe mugabo ubigenza ugapimurana. Abagore nk'abo binaniriwe, ahita aryama aguteye ikibuno. Uzi akantu nakubwira? Jya uyicisha inyuma, ntukarinde ujya kumusegura, ujya kurinda umugarugura ugira gute. Hari ukuntu ucishamo inyuma ku kibuno ukamanura hasi, umva, igerayo igahita yibonera aho igomba kujya ako kanya. Noneho kwa bya bindi nakubwiye, umugore ngo arimo kumva wowe ntabwo utangira ukunguta nyine, ahubwo utangira wisunikiramo gahoro gahoro gahoro, uyisunikiramo gahoro, ugenda uryoherwa n'umugore agenda aryoherwa. Noneho ahubwo umugore we agira ngo arimo kubirota cyangwa akagira ngo ari mu nzozi, ahubwo akaba ari we uri buze guhita yigaramisha, agahita agarama. Ehe, yagarama icyo gihe, kubera ko rega umugore aba yasinziriye kandi ananiwe, ntabwo mubwira ngo ngiye kugukoresha posture, ngo ngiye kugira gute, hoya, ahubwo wowe ahita yigaramisha, ukuguru akagushyira hariya, ukundi akagushyira hariya, maze ubundi ukagikubita koko, ukagikubita, umva, ukakinyaza, ukakirongora mu mutima mwiza, mu mutuzo. Ubundi warangiza, nshuti yanjye, umva, iyo turu y'umugore yiciye agasanga arimo kurya. Njye hari n'umugore uherutse kubimbwira, barambwiye ngo sha, ngo ntabwo ubizi, ntisi bike, ati Imana ishaha, umugabo arakinyiba. Arakikwiba se? Ngo umugabo yiba umugore we cyangwa arakimusaba? Ngo wahora n'iki? Ngo tuva ahangaha, ngo tukava ku kabari, ngo twagize, ngo twawenda twiviriye ku kabari, twinywereye agacupa, ngo twagera mu rugo, ngo nkaba ndinaniwe, ngo nawe akaba arananiwe, ngo akanyereka ko aryamye, ngo nanjye nkiryamira gapo, ngo nkajya kwicura, wenda ngezemo hagati nkumva ibintu byatose, kumva byatose. Sibwo bibahora? Ati ni ukuri ngewe bimbaho. Ati akenshi ahubwo, ati kandi shahu ni uko utabizi, ati akenshi ndyoherwa ari uko yandongoye antunguye akinyibye. Ati iyo akinyibye andongora neza bikandyohera, umva, hahandi njyewe nanjye ubwanjye ngeramo hagati nzi ngo nkashiduka ngasanga nyine umuntu igikorwa kigezemo hagati, akajya anurisha, arambwira ati chérie, pole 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 pole, nanjye nkajya ngenda gahoro, ngenda gahoro, uko ambwira ngo pole pole, nanjye ngenda gahoro. Atumva nkashiduka ndangije ituru nziza, nawe akarangiza ituru nziza. Umva, ati mbese nta n'umunsi ndaryoherwa nk'iyo yagize gute, nk'iyo yanyibye. Ati iyo akibye nibwo ndyoherwa kuruta uko yantegura akambwira ati ndashaka kukurongora. Inshuti zanjye rero murakoze, ndabakunda, bye bye.